Red Blue JD. Twebwe abantu dusangiye n'umubumbe w'isi n'amoko menshi atandukanye y'inyamaswa zitangaje, gusa ariko nkeya cyane muri zo zahindutse ibimenyetso bikomeye mu mico n'imyizerere y'abantu kubera impamvu zigiye zinyuranye. Burya mu buzima bwacu hari inyamaswa zubaha cyane ku isi, zarangiza zigakorerwa ibirori bihambaye kubera imyemerere ndetse no kuzikunda cyane. Ahangaha rero hamwe bikaba biterwa n'imbaraga runaka cyangwa se inyungu mwene muntu yabonye muri izo nyamaswa, byanatumye atangira kuzikunda urukundo ruhebuje, kugeza ubwo rero yanaziyegereje ngo babane mu nzu ibizwi nko korora. Hari inyamaswa rero abantu batigeze biyegereza, ariko kandi nyuma bakajya bazisanga mu mashyamba bakazikora ibyo bazikeneyeho binyuze mu buhigi. Izindi zo bakaba barazitinye cyane ndetse banazigendera kure cyane kubera ubwoba bw'uko zishobora kuzagirira n'aba bantu. Hari izindi nyamaswa ariko noneho twebwe abantu twafashe umwanzuro wo kuramya ndetse no gusenga cyane kubera ubwenge twagiye tubona na zino nyamaswa, hanyuma twizera yuko ahari natwe izo nyamaswa zazabuduha. Bitewe rero n'umuco, imyemerere cyangwa se idini bya buri hantu cyangwa se bigaterwa n'amateka runaka y'abantu, inyamaswa zifitanye isano n'abantu byanze bikunze. Ahantu henshi ku isi rero ugenda usanga hari inyamaswa runaka ihabwa agaciro kanini, kandi hakaba hari impamvu zumvikana ndetse zifatika zituma icyo gice cy'abantu gifata iyo nyamaswa muri ubwo buryo, bakayiramya cyangwa se bakayisenga, abandi bakayubaha, mu gihe ariko abandi bo bashobora kuyiziririza. Muri kino kiganiro cyacu rero tukaba tugiye kuganira ku nyamaswa zigera kuri 12 abantu hirya no hino ku isi bafata mu buryo butandukanye ariko kandi butangaje, bitandukanye cyane n'iby'ahandi. Mbere yo gutangira, reka mubwire ko turi kumwe na Eric Tech muri kino kiganiro, akaba rero ari ahantu ushobora gukura igikoresho icyo ari cyo cyose cyiza cyane cy'ikoranabuhanga. Ni ku giciro cyiza cyane, aho wamwisurira maze ugasanga akorera hagati n'isoko na sitasiyo bya Kimisagara, kimwe no mu nyubako yo kwa Rubangura. Ku bindi bisobanuro wamuhamagara ubundi akakurangira. Ikindi kandi, niba nawe uri umuntu ufite ibikorwa byiza cyane wifuza yuko byazagera ku banyarwanda, wabahamagara kuri izo nimero. Ikaze muri iki kiganiro, ugiye kubana nanjye Abayo Yvette Sandrine. Muri izi nyamaswa zidasanzwe ku isi kandi zikorerwa imihango itangaje, reka duhere ku nka. Inka ubundi ntabwo ari inyamaswa ahubwo ni itungo. Ni ikintu cyagize agaciro gakomeye cyane mu buzima bw'abantu. Inka rero yavuye ku kwitwa inyamaswa ahubwo kugeza none isigaye yitwa itungo. Ni ikintu rero cyagize agaciro gakomeye cyane mu buzima bw'abantu, aho uhereye ku basekuruza bacu b'Abanyarwanda bizeraga yuko inka ari ikimenyetso cy'ishimwe kandi kirenze ibindi bimenyetso byose umuntu ashobora guha umuntu mu gihe cyose harimo kumushimira. Ibi ngibi rero bikaba ari byo byatumaga umusore ushaka umugeni aho umuryango w'umukobwa inka kugira ngo abashe kumutwara bazibanire. Mu Rwanda rwo hambere kandi ndetse na n'ubu, inka zatangwaga nk'ikimenyetso cyo gushima umuntu wakugiriye neza cyangwa se umuntu wese ukunda wifuriza ibyiza ukaba waramuhaga inka kugira ngo mubashe kubana. Inka kandi zikaba zaranahimbirwaga indirimbo byerekana yuko zakundwaga kandi zikinakunzwe mu Rwanda kugeza na none. Ihembe ry'inka naryo bakaba bararibikagamo ibintu by'agaciro cyane, by'umwihariko nk'amafaranga mu gihe cya kera. Uruhu rw'inka narwo rukaba rwarifashishaga mu gukora ingoma, abandi bo bakaba bararwambaraga. Ibintu bikomeza kukwereka agaciro bahaga inka ugereranyije n'andi matungo cyangwa se izindi nyamaswa kera. Ntabwo ari mu Rwanda gusa rero, kubera ko no mu bindi bihugu byinshi bitandukanye uramutse witegereje warangiza ukareba uburyo inka ari inyamaswa ituje, itanga amata yo kunywa kandi yuje intungamubiri, igatanga inyama, igatanga amase ndetse n'amaganga byakwifashishwa mu gufungura imyaka. Ndetse abangaba bakanareba uburyo inka ishobora kuzirikwaho amasuka, yarangiza kandi ikabasha guhinga ahantu hanini cyane mu gihe gitoya, bibatera kubona yuko inka ari ikiremwa cy'agaciro kandi kidasanzwe mu buzima. Bamwe rero mu bantu basize amateka akomeye mu gukunda inka ni abantu ba kera bo mu bihugu bitandukanye nka Misiri, igihugu cya Roma, Ubugereki ndetse n'igihugu cya Isiraheli. Hari n'amadini atandukanye yubaha inka mu buryo bwo kwifata nk'Imana, aho hari nk'iryitwa Zoroastrianism, rikaba ari idini ryo mu gihugu cya Irani ndetse n'andi menshi cyane yo mu burasirazuba bwo hagati. Usanga abayoboke b'ayo madini ndetse n'abandi baturage bacishamo barangiza bakanywa amaganga y'inka kubera ko bizera yuko akiza indwara zinyuranye kandi akanatanga umugisha, umuntu akaba yagira amafaranga ndetse n'ubutunzi bwinshi cyane. Hari n'abandi bantu rero banywa amaganga mu burasirazuba bwo hagati mu buryo bwo kwivura ndetse no gushakisha umugisha utanga ubutunzi. Mu gihugu cy'Ubuhinde naho hari uduce basenga inka kugeza na none, ku buryo baramutse banakubonye urimo kugirira inka nabi wenda ugamije kuyirya bashobora kukwica ukicuza icyabiguteye. Abangaba rero bakaba bumva yuko inka ari ryo tungo ryaremewe kubaha ndetse no guhabwa agaciro kandi bakaba bayikunda cyane.
indi nyamaswa ya kabiri ifatwa bitandukanye n'ahandi ku isi ni inyamaswa y'inkende. Mu gihugu cy'Ubuhinde inkende zisobanuye byinshi cyane mu muco wabo biturutse kuri imwe mu mana zabo yitwaga Hanuman. Abantu rero bakibarizwa muri iyi myizerere bakaba bagisenga inkende cyane kandi bakazubaha mu rwego rutangaje. Abayapani buriya rero nabo bakaba barakundaga inkende byahebuje kubera yuko zinagaragara mu birango byabo by'umwihariko by'umuco muri iki gihugu. Abangaba bafite insigamigani ivuga ngo ujye wirinda kureba ibintu bibi, kumva ibibi ndetse no kuvuga ibintu bibi. Iyi nsigamigani rero ikaba ari indangagaciro ya buri muyapani. Mu kwerekana rero cyangwa se mu kuyigumisha abantu mu mutwe bakaba babikora bifashishije inkende zigera kuri 3, imwe yipfutse mu maso, indi yipfutse amatwi ndetse n'indi yipfutse umunwa mu buryo bikurikiranye. Kugeza none rero buri muyapani wese ubashije kubona kino kimenyetso zikaba ari indangagaciro za buri muturage zo kwirinda kureba, kumva ndetse no kuvuga ibintu bibi. Tugarutse gatoya mu Buhinde rero zino nyamaswa nabwo bakaba bazisenga kandi bakanazifata nk'imana zabo zubaha kandi zahawe umugisha cyane. Injangwe cyangwa se ipusi ni ikindi kintu cyahawe agaciro mu gihugu cya Misiri. Abanyamisiri ba kera bari bazwiho kubaha ndetse no gukora ibimeze nko gusingiza amapusi kandi bakayakunda cyane. Muri kino gihugu rero cya Misiri mu buryo abantu benshi batazi cyane niho korora amapusi bwa mbere byahereye. Mu myaka ya kera Misiri yajyaga yibasirwa n'ibyorezo by'udusimba dutoya cyane turyana dusa n'imiserebanya. Iki gihugu kandi cyanibasirwaga n'inzoka nyinshi zateraga mu ngo z'abantu. Ibi ngibi rero bikaba ari ibintu byateraga abantu benshi korora amapusi atagira ingano kubera yuko ari yo yonyine yabashaga kuri ibyo bisimba byarangiza bikabasha kugabanuka mu ngo z'abantu cyangwa se bikashira burundu. Ubwo bushobozi rero bw'ipusi mu gukiza abantu ibyorezo byo muri ibyo bihe bikaba byaratumye rubanda bazikunda cyane hanyuma batangira kuzitunga mu ngo zabo. Ibi ngibi rero bikaba byarabaye nk'ikimenyetso cy'umugisha ndetse n'ubudahangarwa. Nkuko rero nangaye iwacu usanga ari udusimba dutoya abana bakunze gukura babuzwa guhotera kubera yuko ntacyo dutwara umuntu. Mu Misiri naho n'ubungubu kwica ipusi ni ikizira. Mu myaka ya kera aho kuba umuntu yayambura ubuzima bikaba byarahanishwaga igihano cy'urupfu kubera ko abaga akoze icyaha gikomeye cyane. Ikindi kandi nuko kubera urukundo rwinshi abanyamisiri bakundaga ipusi izabaga zapfuye bazikuragamo ibyo mu nda barangiza bakazumisha ubundi bakazisiga imiti yabugenewe kugira ngo zitazabora. Nyuma rero bakaba barakoraga umuhango wo kubika imibiri yazo ahantu habugenewe kugira ngo bazabane nazo ubuziraherezo. Ibi ngibi rero bakaba ari nabyo bakoreraga abami babo mu gihe babaga batanze. Muri iki gihugu kandi na n'ubu ngubu hakaba hagaragara ibishushanyo byinshi cyane by'abanyamisiri byerekana yuko bakundaga ipusi cyane kubera yuko zabafashije kwirukana udusimba twabatezaga ibyorezo. Inyamaswa y'imbwa ni ikindi kintu gifatwa mu buryo butandukanye hirya no hino. Mu bihugu byinshi cyane hirya no hino imbwa ni itunga rikomeye cyane kubera ubushobozi bwaryo mu kumva vuba ndetse no gufata mu mutwe amategeko abantu bayihaye. Bikaba bituma ikoreshwa ibintu bitandukanye nko gucunga umutekano ku mazu y'abantu, gusaka ibisasu ndetse n'ibiyobyabwenge, aho yewe imbwa ari nabo bazifashisha mu gusuzuma indwara zitandukanye. Iki gisimba rero nacyo kikaba ari igisimba gitangaje. Mu gihugu cy'Ubuhinde ho ari n'ibirori bikomeye cyane ngarukamwaka byitwa Tihari. Bikaba ari ibirori rero bimara iminsi 5 aho byateganyirijwe imbwa. Muri bino birori abantu bakaba bambara imyenda minini cyane ifite ishusho y'imbwa maze bakiyerekana mu muhanda bagenda nk'imbwa. Abashinwa rero nabo iyo bizihije umwaka mushya ku bigendanye n'ibihe byabo, umunsi ukurikiyeho ukaba ufatwa nk'umunsi mukuru w'amavuko ku mbwa zose, aho nabo bazitaho mu buryo bunyuranye. Mu gihugu cya Misiri naho nubwo bakundaga amapusi cyane, imbwa ariko nazo zari zifite umwanya ukomeye mu buzima bwabo. Bagiraga ikigirwamana rero cyitwaga Anubis, kikaba cyari ikigirwamana kiri mu ishusho y'imbwa, aho cyari ikigirwamana cyafatwaga nk'imana yo munsi y'ubutaka, ari naho rero ngo roza bapfuye zita zijya muri ako kanya. Abantu benshi rero kandi kugeza none bakaba bakunda imbwa cyane kubera imirimo myinshi bakorera ndetse n'uburyo ari inshuti nziza cyane idatenguha ikiremwa muntu. Iyi nyamaswa kugeza ubu ikaba ari inyamaswa ikunzwe hirya no hino. Inyamaswa y'inzovu turayisanga ku mwanya wa 5. Benshi mu Bahinde bafite imyizerere ya Hinduism, ibyo bizera ni byinshi cyane. Gusa ariko kimwe muri ibyo bizera yuko iyo umuntu apfuye bitewe n'ibikorwa yakoze agaruka mu isi mu ishusho y'ikindi kiremwa runaka, aho bemera yuko rero umuntu wakoze ibikorwa by'indashyikirwa kandi byiza cyane kurenza abandi akiri muzima, ngo we yapfuye agorerwa kuzagaruka mu isi mu ishusho y'inyamaswa y'inyamabere iruta izindi zose mu isi mu bunini. Ibi ngibi rero
babiterwa ngo n'ibintu byinshi cyane byiza biranga inzovu, harimo ubwitonzi, umutuzo mwinshi, ingufu ndetse n'ubuhanga bwihariye bw'izo ndyabyatsi z'ibiro byinshi. Aho ibi ngibi byose bituma henshi mu nsengero ziherereye mu majyepfo y'Ubuhinde zisengwa kandi bakanaziramya. Bazifata rero nk'abantu bafite ubushobozi bwo kuba mu isi ku nshuro ya kabiri, kandi bakazifata nk'abantu baba barakoze ibintu byiza cyane mu myaka iba yaratambutse, aho bizera yuko zishobora kubereka uburyo bwiza cyane bwo kubaho, maze abantu bakabaho batekanye kandi bafite umutuzo. Inyamaswa y'ingwe turayisanga ku mwanya wa gatandatu mu nyamaswa zifata bidasanzwe hirya no hino. Mu nkuru za kera ku mico yo muri Korea zombi, ingwe ni inyamaswa ifata nk'inyamaswa y'ubudahangarwa bwinshi cyane. Izi pusi nini cyane nanone zikaba zifatwa nk'ikimenyetso cy'umurava ndetse n'imbaraga, kandi abantu benshi bakaba baremeraga yuko zifite ubushobozi bwo kwirukana imyuka mibi ndetse no kuzana amahirwe mu buzima bw'abantu. By'umwihariko rero ingwe z'ibara ry'umweru zikaba ziboneka hake cyane ku isi kugeza na n'ubu. Izi zikaba zifatwa nk'izishobora gutanga ubwenge, rero bikanatuma abaturage benshi by'umwihariko b'Abanyakoreya bazubaha kandi bakanazikunda bihebuje. Hari n'indi mico myinshi cyane rero y'abantu ku isi ifatirwe nk'ibinyabuzima bidasanzwe, dore yuko ari n'iserukiramuco ry'ingwe ryitwa Bajatra ribera mu gihugu cya Nepal. Iri ngiri rero rikaba ari iserukiramuco riberamo imihango inyuranye arimo n'iyo kuramya ingwe. Mu gihugu cya Vietnam naho hagaragaye insengero nyinshi cyane zatuye ingwe, zikaba zigaragaramo ibishushanyo byazo byifashishwa mu kuzisenga. Izi ngwe rero z'umweru zikaba ziboneka hakeya cyane ku isi, bikaba ari nabyo bintu biza mu bya mbere biziha buno ubudahangarwa. Inyamaswa ya karindwi ifatwa mu buryo budasanzwe ni inyamaswa y'inzoka. Nubwo Kristo busanisha inzoka n'ikintu kibi, ariko nyamara ari imico myinshi cyane ku isi ifata bino bikururanda bitagira amaguru nk'ikimenyetso cy'uburumbuke, kandi akaba ari n'inyamaswa idasanzwe cyane. Hari abaturage rero bitwa Bahopi baba mu majyaruguru y'Amerika, aba ngaba bakora ibirori biba byiganjemo kubyina bafite inzoka mu ntoki zabo ndetse no mu kanwa. Aba ngaba kandi muri uyu muhango bakaba banabyina cyane bizengurukije mu ijosi inzoka, aho bibafasha ngo kuzororoka ibihe n'ibihe kuko babyizera kuva kera. Iyo umuhungu w'abarongoye bakaba bamuha impano nyinshi cyane z'inzoka kugira ngo umuryango we uzaguke kandi abashe kororoka mu buryo bukomeye. Ingagi turayisanga ku mwanya wa 8 mu nyamaswa zifata bidasanzwe hirya no hino. Ni imwe mu nyamaswa iboneka mu bihugu bikeya cyane ku isi, aho inyamaswa y'inyamabere mu bihugu bikeya cyane ibonekamo ari muri gihugu cyacu cy'u Rwanda. Uretse kuba iyi nyamaswa ari imwe mu zisurwa n'abantu benshi cyane baturutse hirya no hino ku isi, nyamara mu Rwanda niho usanga umubare munini w'ingagi by'umwihariko muri pariki y'Ibirunga. Ingagi rero ikaba ihabwa agaciro gakomeye cyane mu Rwanda, dore yuko ari n'umunsi ngarukamwaka wo kwita izina, aho abantu baturutse imihanda yose bahurira mu birori biba ku rwego rw'igihugu, maze bakita amazina abana b'ingagi baba bavutse muri uwo mwaka. Ibintu biba kandi bikavugwa cyane hirya no hino. Inyamaswa ya 9 dusanga kuri uru rutonde ni ingurube. Ingurube rero zafatwaga nk'igisimba cyera mu gihugu cya Misiri ya kera. Dukurikije imigani ndetse n'ibyavugwaga muri kino gihugu, bagiraga imana yitwaga Seth, ikaba yari imana yari mu ishusho y'ingurube, yareberaga kino gihugu mu bijyanye n'umuyaga ndetse n'ibiza, umwijima, ubutayu ndetse n'ibindi bintu byose biteje akaduruvayo. Byose rero bikaba byaracungwaga n'ino mana y'ingurube. Abaserte nabo abangaba bakaba ari abantu mu majyaruguru y'Uburayi bwo hagati, nabo bakaba barasengaga imana y'ingurube yitwaga Mokusi, aho nyuma y'ayo masengesho ndetse n'imihango yabo yo kuyiramya batekaga ingurube hanyuma bagashyiramo ibirungo byose mu buryo bwo gusoza imihango yabo. No mu gihugu cy'Ubushinwa rero kugeza na n'ubu ukurikije zodiac cyangwa se ibimenyetso biranga umuntu bitewe n'igihe yavukiye, inyamaswa y'ingurube iracyafite agaciro gakomeye cyane. Ni imwe mu nyamaswa 12 nziza cyane kandi zifitanye isano n'umutima w'impuhwe hamwe na kamere yo gutanga no kugira ubuntu. Ngo ikaba ari n'inyamaswa y'inyamahirwe cyane bitewe n'igihe umuntu yavukiye, aho ngo ku muntu avutse mu mwaka w'1959, uwavutse mu mwaka w'1971, wavutse mu mwaka w'1983, wavutse mu mwaka w'1995 ndetse n'uwavutse mu mwaka w'2007, ngo inyamaswa y'ingurube ari inyamaswa nziza cyane kuri we, kandi akaba ari inyamaswa ishobora kumutera amahirwe akomeye cyane mu buzima. Inyamaswa y'imvubu turayisanga ku mwanya wa 10 mu zifatwa mu buryo butandukanye hirya no hino. Mu Misiri ya kera bisa nkaho buri gisimba cyose cyari gifite akamaro kacyo kihariye nk'uko wakomeje kugenda ubibona. Imvubu rero ku ruhande rumwe yerekanaga ubushobozi bwa kibyeyi, ariko ku rundi ruhande ikaba yarerekanaga igitinyiro. Iyo mu Misiri ya kera umuntu yashushanyaga imvubu yarangiza akayiguha, byabaga ari nk'ikimenyetso cyo kukubwira ngo uzabyare kandi uzaheke, aho muri kino gihugu imvubu yafatwaga nk'imana yo kurinda abagore ndetse n'abana.
Icyamamare rero muri zino mana z'imvubu kandi zagarutsweho cyane ni imana yitwaga Tawaret, ikaba yari imana ikuriye utundi tumana dutoya cyane twitwaga Opeti ndetse na Ipeti, zikaba ari imana zarindaga urubyaro rw'abantu ndetse n'ababyeyi b'abagore. Ku rundi ruhande ariko ubushobozi bwo gusenya ubwato bw'ingirakamaro bw'abanyamisiri bikozwe n'imvubu, ibi ngibi nabyo bikaba byaratumaga ihuzwa n'imana y'akaduruvayo. Byatumye rero abantu bakomeza kujya bayisenga cyane kugira ngo itazagikomeza kubasenyera ubwato ari nako yica abantu. Gusa ariko mu bindi byagaragaye ni uko ngo imvubu yakundaga kwica abagabo kurenza uko yicaga abagore ndetse n'abana. Ku mwanya wa 11 mu bisimba bidasanzwe bifata mu buryo butandukanye hirya no hino ku isi turasanga ibihunyira. Abantu bo mu majyaruguru ya Borneo ndetse no mu bice bitandukanye by'abasangwa butaka bafatagamo n'ubwoko bw'inyoni nk'imana ntoya, ngo ikaba rero yarabaga ari intumwa y'Imana. Abangaba rero bateguraga ibirori bikomeye, hanyuma bagafata ibihunyira bakabitumira muri ibyo birori, babifungiraga mu kintu kimeze nk'igitebo, barangiza bagasenga basabira intambara, basabira igihe cy'ubuhinzi cyangwa se ingendo ndende. Nyuma rero barikuraga bya bihunyira, hanyuma byamara kuguruka bakizera ko byajyanye ubutumwa bwiza ku Mana. Ibice bimwe na bimwe byo muri Kenya nabwo bashobora kwica cyangwa se kugira nabi bino bisimba kubera yuko ari ibisimba bifatwa nk'ibintu bigira ku Mana. Igihunyira kandi kikaba gifatwa nk'aho gifitanye isano n'imana yo muri Egypt yitwa Horus, kikaba rero ari ikigirwamana cyahitiragamo abantu ubuzima cyangwa se kikabibambura. Igihunyira kandi cyari imana mu kirwa cya Hawaii, kikaba cyarashushanyaga ubutabera bwihuse ndetse no kwirinda akarengane. Hamwe nko ku kirwa cya Hawaii no muri Fiji nabo bari bafite imiryango imwe n'imwe yasengaga zino nyoni. Ku mwanya wa 12 muri no isimba bifatwa mu buryo butandukanye ku isi turasanga amafi. Nkuko initi y'Abayahudi irashi bivuga, Abayahudi ba kera mu muco wabo bamwe bigeze kujya basenga amafi kandi bakanayaramya. Imwe muri izo mana rero yamamaye ni imana yitwaga Dagoni, ikaba yari imana y'ifi ariko kandi yari ifite igice cyo hejuru kimeze nk'icy'abantu. Anga rero ni naho hahereye abantu bameze nk'amafi bakomeje kugenda bandikwa kandi bakavugwa mu bitabo bigiye binyuranye. Mu Buyapani naho hari imana yitwa Ebisugami, ikaba yari imana ngo itangaje cyane, aho ari imana ireberera inyanja kimwe n'abantu. Ni imana rero ngo izirana cyane n'ibintu byo mu kirere kubera yuko ngo ifata ikirere nk'ahantu honyine hashobora kwangiza ikiremwa muntu cyangwa se ibintu byo mu mazi. Nakubwira yuko rero ari ibisimba byinshi cyane tudashobora kurangiza muri kino kiganiro abantu bakoreraho cyangwa se bagakoresha imigenzo myinshi itandukanye. Gusa ariko ibi ngibi nibyo twari twaguhitiyemo muri kino kiganiro cyacu cya none. Nibize ariko kukubuza kutubwira ibindi wabuzi bishobora kuba bikorerwa imigenzo itandukanye kandi bitangaje. Wakoze cyane kubana natwe, wari kumwe nanjye Abayo Yvette Sandrine. Abacuruzi bafite ibicuruzwa na serivisi nziza ariko bafite ikibazo cy'uko abantu benshi batazi ubucuruzi bwabo. Hari icyo wakora ibihumbi n'ibihumbi by'abanyarwanda bakarara bamenya ibikorwa byawe. Muri Red Blue JD bakwereka uko ubigenza ubucuruzi bwawe bukamenyekana kandi n'abakiriya bakarushaho kukwegera no kukwizera. Bafotora ibikorwa byawe, bagasobanura ubuziranenge bwabyo, bakanabimurikira abakiriya. Bafotora abageni, bakanababikira video z'ubukwe bwabo kuri YouTube ku buryo nta kibazo cyo kongera kubura amashusho cyabaho. Abaririmbyi babakorera amashusho y'indirimbo zijyanye n'igihe, bakanabafasha kumenyekanisha ibihangano byabo. Abantu basobanutse bamaze kumenya ibyiza byo gukorana na Red Blue JD. Abakorera munsi y'isoko rya Kimisagara werekeza Nyabugogo. Wahamagara kuri 0788 36 53 55. Byigeze bikubaho kwitabira ibirori, inama cyangwa se ibindi bikorwa bikaba uhari ukabikurikirana kuva bitangiye kugera bisoje, ariko nyuma y'ukwezi kumwe ugatangira kwibagirwa bimwe mu bice by'uko uwo muhango wagenze kandi wari uhari? Niba urimo kureba aya mashusho nuko udashobora kwihanganira kureba amashusho no kumva amagambo atari meza. Turi miliyari 7 z'abantu kuri iyi si. Abarenga miliyari 4 muri twe dukoresha internet. Buri wese muri twe arihariye, ateye ukwe, afite ibyo akunda ku giti cye adahuje n'undi wari we wese. None niba dutandukanye, kubera iki twagira ubwoko bumwe bw'ibirori? Kubera iki inkuru zacu abantu bazi barakimwe? Ntabwo bikiri ibanga ko ari we wese ko uyu munsi Red Blue JD ari kompanyi ifata amashusho ikanayatunganya, igakoramo inkuru cyangwa se ibyegeranyo bidashobora guhaza ijisho cyangwa se ugutwi ko ari we wese inshuro imwe. Red Blue JD ni inkuru yo kubara, ariko cyane cyane ni inkuru ivuga uburyo abantu bafata amafoto meza y'ubukwe n'ibindi birori.
inkuru y'uburyo babika amashusho y'ibirori n'ibindi bikorwa kuri interinete, ubwo ukaba ubonye uburenganzira bwo gutunga amashusho yawe ubuzima bwose. Nta muntu nzi wakoze ibirori, inama n'ibindi bikorwa ngo areke gushimishwa no kongera kugira bya byishimo cyangwa se kwiyumva nk'uko yiyumvaga cya gihe. Ibi bikaba atagombye gusubiramo bya birori, ahubwo akabikesha amashusho n'amafoto yafashwe mu buryo bwiza. Umuntu wese uvuze ibirori bishingiye ku muryango no ku mibanire aba avuze ubukwe. Uvuze ubukwe bwagenze neza aba avuze amashusho n'amafoto yabwo yafashwe neza. Uvuze amashusho n'amafoto yafashwe neza mu bukwe, mu nama no mu bindi birori aba avuze Red Blue JD. Red Blue JD ni indi nyito bakoresha iyo bashaka kuvuga filime mbarankuru zikozwe mu mashusho meza n'ubutumwa butava mu mutwe w'uwabwumvise. Hari ikibazo kimwe kirebana n'iyi ngingo. Ibi byose mwabikoraga mute Red Blue JD itaraza? Bakorera munsi y'isoko rya Kimisagara werekeza Nyabugogo. Wahamagara kuri 0788 36 53 55. Red Blue JD.